ibisanzwe ahantu muri Nanova kuko Academy rero twagarutse twaje kwifuriza umwaka mushya muhire hari abafana bacu abanyarwanda muri rusange bakurikirana ibikorwa byacu buri munsi rero twaje kwiyegiza Imana turabashimira yuko twabanye mu gihe cyashize umwaka washize twongeye guhura mu mwaka wa 2021 dukomeje ibikorwa nk'ibisanzwe rero hari abantu twabanye neza hari abashimye twakoze hari abagenda ibitekerezo hari ababashije kugenda bavuga bati bimwe byahinduka tugakora gutya aha ngaha turabona bimeze gutya abandi barize babonye ibyo bari bakeneye byose rero turabashimira kandi byose uko tugiye kuganira natwe twabikoze neza nitwe dushoboye noneho twagarutse nanone muri Nanova Cooking Academy again tugiye kubereka ubundi buryo none ushobora gukora keke cyangwa se abajya bakora mu anniversaire abajya bakora ama happy weddings atandukanye bakabona amakeke amwe n'amwe amwe ushobora kudeparasa bayavana hanga bakajyana kure adashonze adakoresheje amakreme ashonga akoresheje kreme ikomeye iyo bita fondant ubu rero uyu munsi none ibyo tugiye gukora dukorera ku byo twayikoramo dukorera ku buryo ushobora gukora keke yawe uburyo ushobora kuvuga utereka muri design ngira ngo yo biranoroshye cyane iyo ukora design ko ibanza gutwarika ikindi ikaba yabikika ubu rero icyo gikorwa tugiye gukora kigiye kubereka ibintu bikoreshwa iyo fondant muraza kubibona aha ngaha icya mbere murabona za korifura murabonamo icing sugar murabona gelatini urabona gereserine ariko nubona gereserine ntujye ngo ni ya gereserine bisiga ni iyabugenewe gukora fondant urabonamo ibyo bita ngo glucose syrup urabonamo amazi ashyushye urabonamo amakara atandukanye atuma uzabona amabara ushaka bitewe n'icyo ushaka gukoresha uraza kubona ibindi bikoresho twifashisha tuzikora turaza kugira utundi dukoresho dukata uratubona uraza kubona ibyo bita za rugo zirambura zigashyiraho n'utudizayini urayibona ni ibintu byinshi ariko nta n'ibirenze biranoroshye rero ubu rero tugiye gukorana n'umuntu witwa Sam cyangwa se Samir akaba ari umwe mu bantu nabo b'abahanga bakora bino bintu cyane babizi dukorana umunsi ku wundi tukongera dukorana byinshi ariko mbagira ngo tunavariye mubone n'abandi bantu dukora bino bintu nk'ibiranova abantu bafite icyo bamaze bafite icyo bazi kandi bafite n'aho bashobora kubageza namwe ejo hazaza mukazakora ibikorwa by'indashyikirwa rero nabireke nk'uko mubibona hano turi muri Milanova tukaba tugiye gutangira gukora hadikuremu cyangwa fodanti tudatinze dushobora gutangira tubereka ibikoresho hari iyi ni gelatine akaba ari nayo irimo hano tukaba dukoresha amagarama 20 hano hakaba harimo gliserine nk'uko babisobanuye mbere ni gliserine itari iyo kwisiga ahubwo ni gliserine yo gukoresha mu biribwa hakabamo na glucose syrup ni nabyo birimo hano harimo gliserine na glucose syrup hakaba harimo amazi ashyushye 100 ml tukaba twatangira hano ni amazi 100 ml gelatine amagarama 20 hakaba harimo gliserine 50 ml na glucose 20 ml ndumva twatangira step ya mbere ni ugufata gelatine tugashyira muri ya mazi yacu ashyushye niyo step ya mbere ukabanza ukavanga gelatine mu mazi 100 ml ashyushye urabivanga ukamakinga shuwa yuko gelatine yabaye yashonze neza muri ya mazi ashyushye kugira ngo tuze kuvangamo ibindi ariko yashonze neza
urayivanga ukamenya neza niba irimo kugenda ishonga kwidashonze neza bigira ingaruka mu mvange yacu ya fondant tuba turi bukore okay ndumva step ya mbere irarangiye dukurikijeho gushyiramo glycerine iri kumwe na glucose syrup nk'uko mwabibonye uyu nguyu akaba ari wo mwimerere wacu nka Milanova okay. Tugiye kuba twakora fondant yacu tukaba tugiye kuvanga izi ngizi ni icing sugar tugiye gukoresha tuzazifata tukazishyira ku meza isa neza isukuye tugiye kuvangiraho dufata icing imwe n'igice kugira ngo ikindi gice tukibikire tuze kugikoresha mu gihe turi kuyikomeza twarangiza tugafata y'amazi yacu twabanze kuvanga mbere tugasuka hagati muri ya icing sugar yacu tuba twatangiye twarangiza tugatangira kuvanga genda uvanga buhoro buhoro kugira ngo bigende binoga neza tuvanga icing sugar tuyikura mu mpande tuyihurizamo hagati kugira ngo fondant yacu ize kuba ikomeye mu rugero rwiza idakomeye cyane kandi itoroshye cyane kwivanga ugenda ubyumva mu ntoki uburyo iri kugenda ikomeramo bigatuma wakongeramo kuri ya mvange y'amazi tuba twasize ku ruhande urushaho kumva ko iri kugenda inoga
iba elastic cyane kurushaho. Dante yacu twumva yuko itacyoroshye cyane kandi itakomeye cyane. Iyo igeze ahangaha niho dukoreshamo corn flour yacu. Corn flour ikaba ituma irushaho gukomera kandi igira structure nziza ku buryo iba yoroshye kandi igaragara neza ikeye, n'umuntu wese uyibonye akabona yuko fondante yacu igaragara neza ku buryo wayikoresha n'amadizayini menshi atandukanye. Ikindi kintu cyitonderwa kuri corn flour, iri gushyiramo corn flour wirinda gushyiramo nyinshi cyane, kuko corn flour iyo yabayemo nyinshi ituma hard cream yacu ivunguka cyangwa ikagenda igaragara mu buryo butari bwiza. Ni ibintu bisaba kubyitondera mu gihe urimo kuyongeramo. Iyo wumvishe fondante itarakomera ku rwego rwishimiyeho, ushobora kongeramo aga corn flour, ariko ukazirikana cya kindi twavuze cyo kugira ngo itabamo nyinshi. Niyo mpamvu tugenda dushyiramo gake gake. Ikurikiraho muri gahunda yacu yo gukora fondante tugakavaringa keke dukoresheje fondante. Mu gihe ugiye gukora keke ya fondante urabanza ugatunganya keke nk'uku nguku muyibona. Iyi akaba ari sponge keke ya Milanova, tukaba tayari ubu ngubu twayitunganyije. Mbere y'uko gushyiraho fondante kuri keke, urabanza ugafata cream, soft cream cyangwa butter cream. Butter cream yacu ngiyi tukaba tugiye kubanza gusigaho. Iki akaba ari n'ikintu cyo kwitondera, kuko hari ababikora mu buryo butari bwo bugatuma keke igaragara nabi cyangwa yangirika, bigusaba kubyitaho. Tukaba tugiye gusiga keke yacu, tugiye kuyisiga cream nkeya kugira ngo fondant ize kubona uburyo ifataho neza kandi ntizagira ikibazo icyo ari cyo cyose. Twatangira
kandi creme yacu butter cream Sawa gusigaho creme ariko nanone itari creme nyinshi Anga iyo umaze gusigaho creme ubanza kureba yuko ingano yayo ndagusaba gukurikira kugira ngo umenye neza ingano ya creme dusigaho kuko iyo ushyizeho creme nyinshi bigira ingaruka mu buryo bubiri bituma keke itagira design nzima bayihaye ikindi cya kabiri ntagiramba nk'uko iyi ngiyi ari umwihariko wayo wa hard creme hano hari ya fondant yacu twari tumaze gutunganya mu kanya fondant iyo umaze kuyitunganya cyangwa kuyitegura urayibika neza mu buryo uyifungamo neza ku buryo idahura n'umwuka wo hanze kuko iyo ihuye n'umwuka wo hanze irakomera bikaba bitakorohera kuyikoresha cyangwa ikangirika iyo imaze igihe kinini ubu ngubu tukaba tugiye gutunganya fondant yo gukavaringa keke yacu ya sponge keke yacu urayifata ukayikura muri kava wari wayishyizemo ushobora kuyikavaringa na aluminium nk'uko twabikoze cyangwa ugakoresha ibindi bikoresho bya kavaringa kandi bikagira ingaruka izo ari zo zose nk'uko mubibona mbere yuko tuyisunika turabanza tugashyiraho corn flour hasi kugira ngo utaza gufata hasi kugira ngo tubone uko turoringa cyangwa dusunika fondant yacu hano dufite ruro nziza yabugenewe idafiteho izindi design ugasunika warangiza ugahindura izindi mpande kugira ngo ize kuba fondant ngari ibasha kujya kuri ya keke twateguraga mu kanya usunika impande zose ukamekanishoye ko impande zose zingana zidasumbana kandi zidafata hasi ubonye corn flour yashizeho ushobora kugenda wongeraho hasi kugira ngo wirinde ko yaza gufata hasi sunika impande zose ureba ko zingana
iyi fondant yacu mwihariko wayo ntabwo iyo uri kuyisunika gutya iyo uri kuyirambura ishobora guhungugurika cyangwa ngo icike nk'uko bijya bigenda iyo abantu babivanze nabi ni ukuvuga ngo iyo ukurikije biriya bipimo twaguhaye ukabikora neza nk'uko twakweretse ntabwo icyo kibazo wahura nacyo habe na gato iyi akaba ariyo fondant tugiye gushyira kuri keke yacu yuzuye ubikora neza mu buryo bworoshye impande zose ukamenya neza yuko iri bukwirweho hano hakaba hari igikoresho dufite ni kata ikaba ibasha gukata fondant mu buryo bwiza ya fondant ibirengaho yigukuriraho mu buryo bwiza kuyikata gutya ni ukugira ngo itaza kutubangamira mu gihe turimo kuyiramburaho hano hari ikindi gikoresho cyabugenewe ni igikoresho cyo gusena kuri keke kugira ngo ifateho neza hatagira uruhande rusumba urundi kandi hose hakaba haringaniye ugenda urambura werekeza ahagana hepfo kuri fondant yacu rwose fondant iba yizewe idafite ikibazo na kimwe yaguteza nko gucika mu gihe uri kuyirambura ahandi hagenda harengaho ugenda uhakata kugira ngo wihe design ubwawe washatse gukora cyangwa iyo wahisemo a
yo fondant wamaze kuyigeza hasi nkuko wabishakaga ugenda ukata noneho ahaba harenga hose kugira ngo yose ibashe kugendera ku murongo umwe. Maze gukataho fondantirengaho utifuzaga bitewe na design ushaka urongera ukomezaho cya gikoresho cyo kurisa impande zose ukahanoza uburyo hose haba haringaniye kandi hagaragara neza. Ahangaha keke yacu ikaba imaze guba kavati ikoresheje fondante akaba ari banze rya design zose wakenera gushyiraho kuko ahangaha niho art y'umuntu designer igaragarira. Nukuvuga ngo hano ushobora gushushanyaho, ushobora gushyiraho indabo, ushobora gukoramo design iyo ari yo yose wakwifuza, ifoto y'umuntu, isura y'umuntu, byose ubasha kubishushanyaho kuri iyi hard cream yacu. N'umwihariko wayo ikaba ari cream cyangwa uburyo bwo gutwaramo keke butuma iramba imara igihe itabashije kwangirika kandi itari muri frigo. Iyo imeze gutya iba yamaze gutungana, ntabwo ugomba kuyishyira muri frigo, ntabwo nta kindi kibazo yaguteza. Kuyishyira muri frigo akaba ari amakosa ugomba kwirinda kuko bituma fondant itakaza umwimerere wayo. Iryo ni ikosa buri muntu wese agomba kwirinda kuri fondant. Tukaba tugiye gukora iyindi fondant dukoresheje ya food color yacu ya gel mwabonye. Iyi ngiyi akaba ari green color, ntabwo bisaba nyinshi cyane, nkeya ibihagije. No kuri ya conflower yacu tuba tuyifite kugira ngo itagenda ifata. Hano fondant yacu ya green ikaba tuyisoje, tukaba tugiye no guhita tuyikoresha. Tugiye gukora sentire yo kudekoresha kuri keke yacu ya fondant nkuko mugiye gukomeza kubibona.
maze kurambura fondant koresha akata yenda dukata sentiringa nuko tuyikeneye ishya kuri keke yacu ntituyishyiraho hano tukaba tuyisoje kugira ngo tuze kubona uko tuyishyira kuri keke mu buryo bworoshye butagoranye hano tukaba dufite pencil dukoresha kuri muri design zitandukanye kuri keke zacu by'umwihariko ikaba ikora kuri fondant mu gihe turimo gukora glue glue yacu yo kuri fondant iyo ufashe amazi ugashyira kuri fondant iba nka glue ariko wirinda gushyiraho menshi ahubwo ugashyiraho make niyo mpamvu dukoresha iki gikoresho kugira ngo tudakoresha amazi menshi bikangirika bikaba bihagije bikaba biri butworohere gufata ya sentire yacu twateguye iyo igeze aho twashaka kugera tukakata dukoresheje kata nk'uko mwayibonye twarangiza tukayiringaniza neza ku murongo nk'uko imeze ushobora gushyiraho design zitandukanye hari design twari twateguye tugiye turi gukora kata zacu nayo ufata amazi makeya ushyira kuri ya pencil yawe kugira ngo nuyishyira kuri fondant ifate mu buryo bwiza warangiza ugashyira kuri fondant yawe ibintu bigaragara neza yabishyizeho mu buryo bwiza
rero bakunzi ba Menova Cooking Academy igikorwa twatangiye duro kigeze kirangiye keke yacu imeze neza ya creme hand cream ni iyi nta bintu ubonye na bikomeye cyane wadukurikiye ukayirangiza icyo dukorera dukorere subscribe ubundi ukore comments niba hari ikindi wumva twagakorera next ubundi tukaba turangije twifurije umwaka mushya muhire wa 2021 mu mahoro ko ari umunyeshuri mwiza wize neza akaba ari ikintu yakuye ahangaha agenda ari gukomenti tubwira ati njyewe ibyo nakoze bigejeje ahangaha cyangwa se igitekerezo mfite wenda cyangwa se ibindi nshaka kugira ngo muzadushyireho hariya muzatwigishe tutayari kubara namwe rero mugire ibihe byiza.